Mbyuka mba ntekerwa njya kubahingira, nirirwa gutya, ariko ukabona abana si abagenzi rwo. Munabara, munabara. Naba nkonje, naba mpaze, naba nshyushye, uko naba meze kose, iteka uzahora mu mutima wanjye. Uri ibyishimo by'umutima wanjye, Nyiramirimo, ndagukunda cyane. Bana ba. Nakubuza ahantu hose njya kwitorera dukwi wowe kanyagwa we waje hano muri iri shyamba. Nyine nari nagize na Nyiramirindi, twaje hariya nyine. Hariya? Hano twari turi hano. Dore ngo ndapfusha mpagaze. Wavuze urwanga, ihanagure gutya, dore urwanga rwaje, urwanga rubaha aha. Wavuze urwanga rwaje, egoko uzi ko n'urutsiriya numva uvuga wihariye ijambo, nta kadomo nta kitso. Ubona mutangiye kurumba. Ni hoya. Iyo wabyigiyeho ibyo bintu. Ahubwo Nari nzi ko utazi kuvuga, tubana nzi ko utazi kuvuga mwana we. Ariko mama, urabona ntabwo nicuza. Icara hano nkubwire, uri umudamu mwiza, ariko icara. Ntabwo ari bwicare n'abana bato. Icara ariko. Ibyo mbwira uzakimbwira. Ndi imfura yawe, ugomba kunyubaha. Imfura yawe uba ugomba kuyubaha. Ni ukuri ngiye gutinyuka noneho mbivuge, mbikubwire. Buriya bive mu magambo n'ayandi n'ayandi, nshaka kukubwira ukuri. Ni ukuri ubaha imfura yawe, icara. Rero buriya mama, nubwo wicaye, tikira. Murasa. Ariko uramureba akurusha ubwiza. Barabivuze ngo ubonye nyina ashaje agira ngo inka zase zapfuye ubusa. Eze, wigeze utemba itoto nk'iri ngiri? Reba amata atemba Sinari itoto. kubyara umuhungu mwiza nkawe. Reba amata atemba itoto. Aya nanjye narayigeze ariko. Wari mwiza ariko ntabwo wigeze uba mwiza kugera aha Nyiramirindi. Ndabyemera. Reka nkubwire, waje ndimo ndavuga ngo amata akateye ituze, amata amatemba itoto akanatembana n'ubutoya. Mbese aho uvuze ngo amata kuba yabonye ute? Ariko Yabonye nkakubona ngusanze mu ishyamba. Ariko se ntago Numvise, ariko ubwo ugiye kumva ibindi, kandi ubwo ugiye kumva ibindi. Ndatumva bara ni ibintu by'abakecuru. Bihise. None se n'amatama ntago nyareba? Amatama yo urayareba, ariko se amatama uba uko wayareba? Erega uri imboni z'amaso yanjye, uri imboni z'amaso yanjye iteka ryose, uri imboni z'amaso yanjye iteka. Mba nifuza kuguhoza mu maso yanjye, mba nifuza guhumurirwa n'impumuro y'ubwiza bwawe. Ariko nanone nakubwiye ko ntazigera ngusiga mu buzima bwanjye, nzagukunda nk'uko ifi ikunda amazi, iteka ryose uzahora uri agaciro muri njyewe. Ariko rero reka tugende, ndabona mama atahita agira ibintu byinshi. Ariko uri na munini. Teteri, mama sa, nta n'umuntu uri aho. Mama sa, Mama Sano. Oh. Habisha ibirenge. Nkigera mu nzu uba kuba umutware wewe cyangwa warabyibagiwe. Ariko se koko madam bimeze bite? Nyinjira nta no kumbaza ngo wirwe gute? Hakuye umugore uzi kuri akandare koko. Ntabwo uzi kumvugisha. Kutavuga? Kavuga idahiye. Ugiye maze kuraka. Naragenze ndabona koko. Erega araho urajyaho uritakuma wavuze mwakurenze. So ubundi kamubaza. Ni wowe Papa Sano nzi barampinduriye ni igini ryaje muri iyi nzu. Kugira ngo utazananyibagirwa n'undi munsi. Uzajya undeba numara kundi burebe Sano. Ngiye ndi umugabo wawe, urumva? Bikoma aho ngaho. Ngiye ndi umugabo uhamye. Ubundi ufite ikihe kibazo? Tumaze tuvugana neza. Ufite ikihe kibazo ubundi? Nari umugabo ntihabwa intebe. Kakunkangisha kuri umugabo rero. Kumaze ko gafilitiri none. Naba nyiri umugabo. Karabaye. Ubu se wakabaye umugabo nkarara nipfumba se ukwezi kundi kukaza uri umugabo nyabaki. Asoni. Ntabwo ndi umugabo. Hera ku birenge ujye kumesa wanjye urebe. Ntabwo ndi umugabo. Mu buridi niba n'umugabo wari wa akose njye mugabo wa mbere hano muri uyu bakubwiye urabona ashaje kubyo n'inyegasamba waciye umugani ngo n'inyegasamba irarema nta soni urambwira ko nzakwigira nti ni iminsi mike rega iturize ndakwibikiye urumva ndakwibikiye ngiwe ndakwibikiye reka ngwino hano icara hano pasa ibi bintu ndabihaze tumaranye imyaka 25 uranyumva nge nawe tubana ntabwo agaciro nk'umuntu w'umugabo pozisiyo zose zishoboka zose mba nazikoze nkaguhahira nkagira gute buri kimwe cyose ntabwo ibyo biha agaciro. Okay, iwacu hari ibiryo hari amasambu data yari perefe yarinde yari perefe wa perefegitura urumva ntunkange wari umukene na umva mbanze nanjye niyo mpamvu nashatse mu muryango ukize ntabwo ngiye ntabwo nari kwisuzuguza reka mbanze nkubwire rero sibyo niba mbaye umaze kumaka biranumvikana ntabwo ngiye ntacyo mba ntakoze reka nkurekere urugo rwawe genda biraruta ko ntakubona impamvu genda urantangiye uko nakimubona naho byagenze bitera mwaramutse Sano sanga bakiryamye mwaramutse sininde wenda kudutura inzu Sano arimo Sano yajyanye na papa ku isambu ngo Sano yajyanye na so Sano yajyanye na papa ku isambu none se araza ryari araza simbizi ubwo se ugarutse kurwana nawe aya njye ntabwo njya rwana njye bitega ntabwo njya ndwana muri inshuti baramutse mama Sano bebite baramutse neza teye uturuka navaga mu rugo nje kureba Sano usangwe n'amahoro se muri uru rugo no ni njye bitega nicyo kingenza nje kumureba namushakaga uko wubahutse umuhungu wanjye ukamukubita ukamunoza nangije kunyubakira iwanjye ngana gutya wa mwana ariko se ngenda kubahutse ngenda kubajije ngo Sano ari ati ngo wankubitiye umuhungu utazi niyo biva niyo bigenda bigana njyewe umuhungu wawe njyewe natabaye Nyiramirindi mukiza ibintu ndamukubita umugongo namutibika namujyanye iwawe umuhungu wamanutse nk'iyarutura ngo umukobwa bararwanya haba ntabwo namunobye nari no kumunoba we wabwo mbwira ari hehe umuhungu wawe Nduwa Pauli ni waso uruwa nyoko bose nduwabo nose oya nduwabo wabiko nduwabo ahubwo mbwira umuhungu wawe ari hehe ubwo wa mubyaza ujye utubyaririza ntabwo yaguhinduye abahinduye ko nzi ko abana so yareze baba ari abana b'umuco bacu surahazi bayambwira so ndamuzi reka nigendere icyo nanje kureba ni kimwe twiganye muri sera igenda umubaze mwariganye nyine ntose kutugisha uyu muhungu wawe buriya ugeze ahantu umwana gupfa umukobwa urimo urambona ukambona nitembera nanjye kwa muhungu wawe urangije ngo ngiye ngo bidega ngo namukubita wenda ndi kumunoba nkamu. Ye munoba neza, umva musaza wari hehe? Ego kumana yagiye ku isambu, yajyanye na Babyeyi, babyeyi, Naso, bakobwa naso. bacu, ibyo mboneye hano hantu noneho ndumiwe. Babarira utahe, ugende wimbure. Oya, Yagenda. mama Sano. Oya, bide. Ibi ni ikibiri. Bide. Ibi ni ikibiri kungira iwanyu. Nta mwana wigeze unyubahuka kuri uyu musozi. Njyewe nasho. Ntunyubahuke, ntunyubahuke, wiza kunterera iwanjye. Reka nigendere, icyo nashakaga se Igendere rwose. nanje kureba Sano. Gendere rwose. Sano! Yapfa. Reka mwakire, mwakire rata. Shyira hano mubwire nanagushakaga. Bite man? Ni sawa nge. Maze iminsi nakubona. Cyore. Eh? Maze iminsi nakubona. Ko Nari ubu nakubuze. utongana na mama. Nari nakubuze. Eh. Namubwiye. Ninjye kwa mizajye mu gasantere mbona barimo barakina. Ndavuga ati nkubiseho ijisho mbona ndakubuza ati iki gitondo none utarasimuka. Man, jya ugabanza ugabanyeho umunwa. Sinjya si wanyu. Baratse kuvunika umutwe, jya ugabanyeho umunwa. Baratutambera nk'urwa nyoko na mushiki wawe. Si mageze ngo narakudike. Njyewe narakudike, jya umbwirira mama wawe. Ukubita ndetse. Ngo naragukubisira, ngaho mumbwire. Ninde wabivuze ibyo ngibyo? Ngeze hano nirwo banyakirije. Ninde wababwiye ko ibyo Ntabwo bintu ngiye? mwarwanye. Turwana nande? Waje utaka iki? We na Njyewe Misega. Naguye mu mufurege w'ibitoke hariya bari bamaze Umva gutabamo mu kubeshya. ntabo. Bakuye Ntabwo rwose njye Nyiramirindi. nigize. Umva ko Mwonana. yahana. Mbe mwa. Sano. Ariko Sano uburyo Uba yabaye. nkwibwirire. N'amahane yiwe. Mbe mwana we. Eh. Usigaye ubeshya. Njyewe urumva mbeshya? Ko mbona uri gukura uhinduka. Cyane rwose. Ariko noneho. Utari uzi ko ntari nzi Umva, kubeshya umva, mwana? urasiga usigara kugira None se urabona ubu tumeze nk'abarwaye uba nka nkwibwirire. Rudede. Eh. Nagira ngo dusimbu ngeze aho mbona bari kugatera amagaza hano, nimba ndakoze ati nkasimbuka nkabanza nkakureba. Eh. Nibwo nsimbutse gato mpageze nyoko n'umukobwa. Bababwire. Eh. Yicara hano tuganire. Wicare. Wicare tuganire. Ese wakwicara aha ngaha? Nta kibazo. Byose se si ukwicara? Ariho hose. Asi ko nje mubwirana nabi. Banziza ngo. Se wakwicaye bakakubwira. Dede, nyaruka zana aka gacuma ngutume akagera ku nyota ya se. Ngeze umuntu akagera ku nyota bidegadere nje n'icyaka mwari munyishe mukangere ku nyota ngo yase. Kakaye. We. Yego shiti yanjye. Meka nyumvisha n'umunyenga. Baho wanjye. Mama ngo twararwanyira. Mama wenda gakunyica Imana. Ese barimo n'ubugomesha. Mama wenda gakunyica. Jewe unanarakaye. Ubanguke. Mama Sano, Nyihera gira inzira vuba nigende. tudasanga barangije. Tugenda hakiri. Uzane na bwa Bose wenda ari munini kurya buranyura. Sawa. Dede, banguka dore ngiye gucira ku kibabi. Nusanga iyo usanze cyumye urapfa. Mama Sano. Banguka mwana we. Ariko ibyo ababyeyi mwese murabigira. Sikanuma ati genda ujya kwahira ati tubwire. Mbabwire bana banjye. Ikintu kinshimishije, mbashimiye ko muri abagabo. Mbashimiye ko rwose mbona mwiyunze. Birashimishije pe. Yiyunze se twe twavunitse. Naringize impungenge ngo ujuje kurwana na munana ukuntu witakuma nkavuga ni karabaye Njyewe ubundi njyewe bidega ntabwo navukiye kosha amara. Njyewe rwose ngomba njyewe bidega. Njye ntabwo nigeze ndwana na Bidega. Ntabwo twizeye turwana. Ntabwo Bidega yanashobora. Mama we na mushiki we bari bari. Munyambuye, ntuzongere kumbeshya ngana gutya. Ntuzongere kumbeshya. Amagambo wapfa wambwiye atandukanye nayo uri kumbwira. Kanakomeye. Waba uri muhinduka rero. Umva mbabwire bana banjye. Ndakumva tubwira mubyeyi turakumva. Hindukira mu ndebe. Ndaku. Mu ndebe uko ngana uko. Yamukururira ati nda ntirihere. Mbashimiye ko mwabaye abagabo mukagira gute mukiyunga. Ari nzi wenda ko aho umwe yacu undi yahacisha umuriro. Ariko ndabashimiye. Mwararwanye, mwagiranye ibibazo. Kandi umva mbabwire. Kuva mbayeho sindashwana na so, sindashwana na nyoko. Twarabanye naburaga umunyu nkamusaba. Twarabanye twasangiye akagage, twasangiye akabi, twasangiye agahiye, yambikiye ibanga. Ndabasabye namwe rero ariko muzabana. Mabanga bwoko ki Mama Sano? Ntabwo ikibi kijya kinesha. Kandi nabi ntabwo yiturwa indi nabi. Mbashimiye ko mwabaye intwari mukiyunga. Ega mama ntaziba yadakomeye rukundo Muri abagabo. Bide sinakomananga amahembe n'abandi bakomanye amahembe. Icyo kibazo. Urayafite se aho ngaho ku mutwe wawe? Babaze. Ariko iby'abakecuru ni wani. Mubwire, Reka. mubwire Tubwira dore burya mukuru ati ndanirihe. Kandi ntirihere mwana wanjye. Ndakumva mama. Ariko nawe utubwira uhagaze, wagiye ushyikira hasi mu byeyi. Cakabogi mubyeyi tubwire. Kubera ko ndi mugufi mba ngira ngo ko ntazongera kumva intonganya hagati yanyu. Sawa, ari intonganya bajya yumva. Ari intonganya bajya yumva koko nzajye nawe. Sano mwana wanjye, ejo bundi waje utakuvuza induru. Urabyibuka? Wari wakubiswe. Urugomo wakoze ntuzarusubire. Ujye ubona umuntu akwiyenjeho ineza ihugira iti. Iraganza. Urakoze cyane. Ineza ihosha uburakari. Nujya ubona umuntu agusagara, jya umuhunga wowe. Aho ngaho ntabwo kurwana ari bwo butwari, ahubwo kwihangana nibwo butwari. Ega rwose umubwira wa mubyeyi, warakoze kuduha izo mpanuro, ariko jya ubona umuntu rurutse nka hariya ruja rwirukanka rukaba rugucakiye byanyweye Ubwo n'ibiki. Musatsi uza kuza kuwogosha, mwana wanjye. Tega mubyeyi we, uyu ntabwo ni uko udasokoje, nayo ndimo ndimo ndana oya. Kugenda bakora. Nayo ndi ni icyarire cyatumye bimeze gutya. Rega nawe ni icyarire, ni icyarire. Urakoze kandi. Mama, Reka. Ariko bide uretse sa tujye, imvura igiye kugwa. Mama, turaza kugaruka, imvura igiye kugwa. Sawa sawa, ntwaza. Tujye gutera agapira hariya twaza. Mama. Mwirirwe. Sawa sawa. Mugaruke ndabatekera. Abafana ni bakeya, abafana ni bakeya. Ariko se mana yanjye, nzakora iki kugira ngo njye kwitwara umwana wo kwa Cyakirema? Kobwa fura yanjye, byagenze bite? Ntuzakure ibintu byose ntiwabiteye wabyara kubyarira. Kuko akagongo yanjye kamennye neza neza. Harya ngo bagiye ku isoko hariya mu gasanire, ngo bigenda bite sha? Byagenze bite, byagenze bite, mwana wa? Oya papa. Bwira sha. Nterwa ipfunwe no kumva. Oya sha, ntugaterwe ipfunwe n'ukundi so sha. Ubundi ni iki cyatubyara? Umukobwa wanjye rero, rwose ntugaterwe ipfunwe n'uko nakubyaye, kuko nanjye mfite ababyeyi, narabyaye rwose, urumva sha? Oya, aho nciye. Nanjye mfite ababyeyi, narabyaye, kandi nanjye nari mfite inshingano zo kuba nabyara nkarera, kandi narababyaye ndabarera rwose. Nterwa ipfunwe no kumva ahantu hose nyuze bambwira ko nabyawe n'ikirema. Oya humura, kuba ndi ikirema nanjye rwose afite ubuzima busanzwe bw'abandi bose, kandi rwose ababyeyi murabibona, kandi narabareze neza, inshingano z'ababyeyi narazubahirije nk'uko nanjye njye bandeze. Ngere no mu nshuti zanjye banyita ngo ni wa bamunge, ngo ni wa mukobwa Oya wa humura, oya. Cyakira. Humura, ufite ababyeyi kandi nzakurera nka murumuna wawe. Oya papa. Genda. Aka gasozi rero kari kandengeje. Imigongo yanyu mamutaka imigongo. Sinzi ni mama mwana ari tebuka aho ngaho bashaka kwitana. Ushaka ko ducayize? Unyumvira, genda nyine, wasanga ahangara se ngenda gukurikira, ariko naragowe koko. Genda, ndansanga hano. Utasiga se? Gusa urumva nagusiga. Utasiga. Nagusiga nkajyana iki se? Wagize igikoma ubwo nasobanura iki koko? Papa sa, ariko wisiga wa mugabo wenda kukubwira ngo ndeka nihagarike.